je nshuti bene data dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Yesu ni kuri ya CPTV turashaka gusangira namwe amagambo y'Imana kandi ndagira ngo ari impamba y'umunsi ntuwiririrwaho ntuze kubura icyo ukora ntuze kugira irungu uyu munsi usome kuva igice cya 20 harimo amategeko 10 y'Imana ndashaka kuyabaciramo maze dufatanye kuryoherwa n'uyu munsi kandi umuntu wese awutekerezeho awusengere awuha agaciro ariko cyane cyane yite ku ijambo ry'Imana kuva igice cya 20 Imana ibwira Abisiraheli amategeko 10 Imana ivuga aya magambo yose iti n'Uwiteka Imana yawe nagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa mu murongo wa 3 rero niho hari itegeko rya mbere ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye murongo wa 4 ugakomeza ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka Imana ni iki Imana abantu bafite imana zitandukanye ariko ikintu umuntu yita Imana ni ikintu kifite ubushobozi bwo kumutegeka akacyumvira atajijinganyije ni ikintu kimugenga abyemeye cyangwa atabyemeye ubwo rero amafaranga yakubera Imana inshuti yakubera Imana umwana yakubera Imana umubyeyi yakubera Imana ariko n'Imana yari mu ijuru n'isi nayo yakubera Imana biterwa n'icyo wahaye umutima wawe ukakemerera kugutegeka ubishatse cyangwa utabishatse twirinde ntitukagire izindi mana ntitukagire ibindi bintu turutisha Imana igice cya 4 umurongo wa 4 ni urimo icyo kintu ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe ntukagire ikindi kintu mbega wakiremesha intoki zawe cyakorwa mu bundi buryo wubaha nk'Imana reba ku murongo wa 7 ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka ataza kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugire ubusa izina rye ubu ni umurongo wa 7 uravuga itegeko rya 3 ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka abantu bakunda kurahira nta kintu kibaye akarahira izina ry'Imana ubuhemutse umurongo wa 8 wibuke kwezi umunsi w'isabato abantu bemera amasabato atandukanye bamwe bemera isabato yo kuwa 6 abandi bakemera yo ku cyumweru ariko iyi itorero ryawe ryemera jya uyubahiriza ntukayikoreho imirimo kandi yaba wowe yaba abawe yaba gutegeka yaba amatungo yawe yaba ibintu byawe ntugatume bitubaho uwo munsi hari abantu bifata bakajya gusenga ariko bagasiga abana babo mu ngo bagasiga abakozi babo mu mirimo bagasiga abahinga bahinga bagasiga abubaka bubaka oya niba ari umunsi w'isabato ukwiye kubahirizwa mwubahirize mwese hamwe n'abutegeka umurongo wa 12 umurongo wa 12 wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu uwiteka imana yawe iri tegeko riragendana n'isezerano isezerano ryo kurama rirava mu kubaha ababyeyi bacu dufite ababyeyi b'ingeri nyinshi abayobozi bacu mu itorero n'ababyeyi bacu abayobozi bacu mu bigo dukoreramo n'ababyeyi bacu abayobozi bacu mu gihugu n'ababyeyi bacu ariko papa na mama bafite umwihariko twirinde rero gusuzugura ababyeyi ntibibure ingaruka uri mu murongo wa 12 ufite itegeko rya 4 rya 5 uri mu murongo wa 13 ntukice ntugasambane ntukibe ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntukifuze inzu ya mugenzi wawe ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe nciye mu ncamake iki gice mvuze amategeko ntukifuze kwifuza nibyo bivamo kwiba kwifuza nibyo bivamo guhemuka kwifuza kuzanwa no kutanya no kutanyurwa bitera gucumura ntugasambane ntugahemukire muri make mugenzi wawe rero Imana idufashe twite kuri aya magambo twite kuri aya mategeko umuntu wese yubahe buri rimwe uko riri kandi ducumura ku Mana twibuke twihana tuguha icyubahiro Umwami Imana yari mu ijuru n'isi ushimwe uhimbazwe bavuze n'icyubahiro isina rikomeye rihimbazwe iri jambo rikomeye rikubiyemo amategeko 10 tutabasha kubahiriza nubwo twabigira dute uri twigishe turimenye turyiteho maze nitugucumuraho tubabare ntabwo twabasha kubaho kubw'amategeko turakwinze ngo tubeho kubw'ubuntu bwawe ariko nanone twite ku mategeko yawe 10 tuyigishe urubyaro rwacu n'ucumi yajya amenya icyo yishe tuguha icyubahiro rero kandi tugusabye twiringa izina ry'Imana kuri Yesu Kristo.